ndabashuje cyane abo turi kumwe mbifuriza amahoro y'Imana aho muri hose. Ibintu bamwana dufata tukaganira n'abanyarwanda ku bibazo binyuranye kandi tunabishakira ibisubizo. Muri aka kanya rero mfite umushyitsi wanyu umaze kumenyera, ntagakira umushyitsi nako yabaye umusangwa witwa reka nako muhe akanya abibwire ntago muvugira. Murakoze cyane umushyitsi musangwa, ijambo ni ryawe. Murakoze Sylvia, ndabasuhuje nsuje n'abanyarwanda bose bagiye gukurikira ikiganiro ndetse n'abazacyumva. Mugira amahoro. Ni Mukashema Claudine. Urakoze cyane Mukashema Claudine, urishema ry'abanyarwanda. Burya umubyeyi baravuga ngo so nta kwanga kwita nabi, ahubwo ise aragukunda kwita neza. Rwose urishema, izina ryawe rwose uriha agaciro rikwiye. Ubu rero ni mukanya ngo tuganire kuri opposition nyarwanda. Urumva naguha akanya kubanza ugasobanura mu magambo makeya opposition ni iki ubundi muri politike, icyo bita opposition ni iki. Wenda hari abantu babizi kumva ngo opposition, abantu bakavuga ngo ngari muri opposition, abandi ngo opposition nyarwanda, ngo opposition. Hari abantu bandi batabizi, ndagira ngo ufate akanya gato wenda ubanza usobanure uko ubyumva wowe, kumva opposition ni iki. Urakoze Sylvia, ubundi njyewe ntago nize politike, ntago nta kintu na kimwe nayivugaho nk'uwayize, ariko ngiye kubivuga nk'umuturage, nk'umuntu ubikurikiranira hafi, nk'umuntu ukurikiranira hafi uko bimeze, kandi nk'umunyarwanda ushaka kubaka igihugu cye ugikunda, ndetse nk'urubyiruko ndetse nk'umutegarugori. Opposition natangiye kuyimenya cyane ndi mu Bufaransa. Nakurikiye igihe Ségolène Royal yiyamamaza, nabonagamo ari amashyaka abiri akomeye cyane ahangana, abasosiyalisite n'abakomunisite. Ndetse hari n'andi mashyaka ari iruhande ya extreme droite na extreme gauche, hanyuma n'andi mashyaka atari muri ibyo bice. Ku buryo ikintu cya mbere bakoraga ni uguhangana mu bitekerezo, ndetse buri muntu cyane cyane agatanga umurongo we agenderaho, buri shyaka, hanyuma akaba ari aho ngaho unavuga bagunganira. Ariko iyo ndebye opposition nyarwanda, deja iyo mu Rwanda yo ntayihaba, niba navuga ngo no comment cyangwa wenda tukayiharira igihe cyayo, nta opposition. Nariya amashyaka bavuga ngo na opposition na yabo bashyiramo hanyuma bakayakoresha. Noneho njyewe ubu ngubu ikimpangayikishije na bavuga ko bari muri opposition hano hanze mu mahanga, kandi ari abanyarwanda bari mu gihugu bategereje ibitekerezo byabo, ndetse n'abari hanze y'igihugu nk'impunzi nabo bategereje ibitekerezo byabo. Naho ngaho nagiraga ngo twongere tuhaganireho, hanyuma n'abazatwumva bazatwongerera ibitekerezo. Murakoze. Urakoze cyane, ubisobanuye neza ibyo mu Bufaransa. Opposition ubundi iyo mu butegetsi, ubuyobozi bw'igihugu haba hariho abantu bayobora. Ubwo rero hakaba n'abandi bari hanze mu bihugu byateye imbere muri demokarasi, hakaba n'abandi bahanganye nabo mu matora batsinzwe. Abatsinzwe rero baba bari hanze y'ikibuga bategereje kuba nabo bayobora. Muri politiki ubundi umupolitisiye nyawe abaharanira kuyobora igihugu, kuyobora. Ubwo rero opposition iri hanze y'ikibuga yo ibishaka kugira ngo nayo iyobore, noneho rero ikaba icungana wenda n'ibyo abandi badakora neza, abandi niba hari ibyo babeshya babanyomoza, ibintu nk'ibyo kwa, ariko bakabikora nta kubahutaza, nta guterana amagambo, bakabikora muri demokarasi. Ntibavuge ngo babatuke cyangwa batukane, ngo barwane bagire gute. Niko ibihugu byateye imbere bikora. Ntabwo ari nk'uwacu mu Rwanda, wa mugani twavugaga mu gihugu opposition mu Rwanda ibibangamiye kuri ishyaka rimwe.
amfate wacu ikibazo nuko ni dictature rero nta polisi haba kubera ko irategeka kwa nta nubwo iyobora yo irategeka noneho rero abandi ari amashyaka yita opposition iyo barayategeka akigamira kuri iryo shyaka rindi ubwo nibyo wabisobanuye neza byo mu Bufaransa. Inyarwanda rero yo irakaze, reka tuyisesengure tuyivuge noneho tutange n'umwanzuro iki tubona twebwe nge nawe uko byagenda opposition ukuntu yagombye kugenda yaba iyo mu gihugu yaba niyo hanze. Reka uhe impanuro duhereye kuyo mu gihugu bari yuheraho uyihe impanuro nanjye nyihe impanuro noneho tujye kuyo hanze. Kuyo mu gihugu se wa mubyeyi we deja ntago hari amashyaka badashaka kwandika, ni ikintu kigayitse cyane. Amashyaka ashaka kwiyandikisha mu mutuzo badashobora kuyareka ngo akore, bayobrija ibintu bagomba kugenderaho kugira ngo yandikwe, nko kujya gushaka abarwanashyaka mu zindi ntara, ariko batangira kujya gushaka abarwanashyaka bakabica bakabatoteza kugeza n'aho baba bashaka no kubakubita kubana nabo. Ni ikintu kigayitse cyane, ariko mpora mbivuga ntabwo FPR izigera ituma hari abandi bagira icyo bakora. Nta yindi impamvu ikomeye cyane ni uko FPR yinjiye yica ikica kugeza n'ubu ikica, ndetse ikanasahura ibintu by'abanyarwanda ibisubiza ibijyana mu mahanga aho babaga. Ibyo bintu bibiri ntabwo bishobora gutuma FPR yakwifuza gutanga urubuga ngo hagire undi muntu uyobora. Rero nibyo kugira ngo noneho mvuge kuri opposition yo hanze byibura yo ishobora kuvuga, uretse ko niyo mu Rwanda baravuga rwose akazi kabo bakora ni keza cyane, ndabashima ndanabashyigikiye, bakomeze rwose bakomereza aho. Hanyuma ariko abo mu mahanga barekeraho kubakoresha muzunga, niko navuga, baryana ku bintu by'ubusa. Ibibatandukanya bigomba kuhaba, ni ngombwa, turi abantu, ariko ibyo duhuriraho nibyo bikomeye cyane byo kurimburana n'imizi iriya systeme ya FPR. Wenda nkunganiye opposition yo mu Rwanda, nta opposition ishoboka mu gihugu gifite dictature. Nuko bimeze, dukwiga tujya kure, abantu bayoboje imbunda, nta opposition ishoboka. Niho tugomba gushakira umuti, no tugomba gushakishiriza. Igihe cyose tukiyobowe n'igitugu, tukiyobowe n'imbunda, umuntu washaka kwiyamamaza nka Diane Rwigara cyangwa se Barafinda bagahita bamufunga, ntabwo opposition ishoboka. Kwirirwa abantu bajya bavuga ngo opposition, abandi bashinga udushyaka bagera gute, rwose ntafe umuntu aba yakoze, ntabwo nabanga ngo guta igihe burundu, umuntu wenda aba yatanze agasanzu, ariko ntabwo opposition ishoboka mu gihugu kirimo dictature, nta n'ahandi byabaye ku isi. Ubwo rero reka tugire inama abantu bari mu gihugu bashaka uburyo bikiza FPR, aho kugira ngo bashaka uburyo bakora amashyaka. Guca mu mashyaka, guca mu bintu ntabwo ari inzira, ntabwo ari inzira, simbizi, biragoye. Ariko rero ngewe ikintu kigomba gukorwa mu gihugu gifite dictature ni revolution, ndumva ariko nabivuga. Kuko nibyo rwose ni revolution. Nibashaka ukuntu abantu bari mu gihugu borganiza revolution buhoro buhoro, ntibiruke. N'ayo mashyaka justement nimba iyo revolution yaba organize aparitiri muri ayo mashyaka bikorwe, ariko ndibaza ko kwaba ari ukwibeshya cyane bumva ko amashyaka yabo azandikwa cyangwa agakorera nyine muri FPR, bakaba bayashyira nko mu nteko ishinga amategeko, bakaba babahaza minisiteri. Ndibaza ko kugeza uyu munsi nta cyizere, nk'uko uri kubivuga, ingero zirahari. Reba muri Uganda ukuntu uriya musore wiyamamaje hamwe na Museveni byamukendekeye. Bobi Wine. Rero nk'uko wabivuze, mu bihugu bigifite dictature nk'iriya, kuri uyu mwanya nibaza ko opposition itakwihutira kwizera ko
bazayandika ngo babahe umwanya uruvugiro muri za minisiteri cyangwa mu nteko ishinga amategeko, ahubwo ku bwanjye numvaga bakomeza kureba uburyo bakoresha revolisiyo. Iriya revolisiyo idamange yatangije ni ikintu gikomeye cyane, kuko abanyarwanda barababaye birenze urugero. Hari hagombye kuba revolisiyo byanze bikunze. Nibyo reka nawe mbivugaho gatoya bya revolisiyo. Urabona abanyarwanda ni ibintu twumva ntabwo tubizi cyane, twari duhari ngo ko ubwami bwari bwarabakolonije cyane imyaka myinshi cyane, ariko bakoze revolisiyo ibintu birahinduka. Ntabwo bakize amashyaka aragira, ariko habaye na revolisiyo. Abantu bari ni ukwirevoluta mpete mu kinyarwanda umuntu yavuga akoresheje terime akoresheje inshinga revolte noneho mu kinyarwanda umuntu yavuga impinduramatwara, impinduramatwara niyo ikenewe mu gihugu cy'u Rwanda. Kwirirwa dushakishiriza ahandi ntabwo bishoboka. Noneho reka tujye hanze, abantu turi hanze natwe tuzakora revolisiyo, natwe niyo ikenewe, kuko gushinga amashyaka, urabona amashyaka yabayeho. Yewe ngewe amashyaka namenye kuva ntabarika. Habaye amashyaka, habaye imitwe y'ingabo, habaye amashyirahamwe, habaye ibintu byinshi cyane, kandi n'ubu biracyakomeza, baracyafungura ibintu byinshi, haracyafungurwa ama WhatsApp na WhatsApp, hari ama WhatsApp groupe, ibintu bimaze kuba nka miliyoni. Mbwira, revolisiyo irashoboka muri opozisiyo yo hanze cyangwa dukora iki? Ikibazo nabonye gikomeye cyane muri opozisiyo yo hanze ni ukubera ko amashyaka menshi akorana n'abantu bishe. Ndabivuga ndanguruye, ntawe ntinya, nta n'uwo nshaka gushyiraho isoni, oya, ahubwo ndavugisha ukuri. Muri 1994 hari abanyarwanda bapfuye, nabuzemo umuvandimwe, ni uko yishwe n'abantu bari bahari. Muri 1998 mbura ababyeyi, ni uko bishwe n'abantu tuzi tuvuga amazina. Kugeza uyu munsi rero, iyo ufashe abo bantu bombi bagakorana, nta kindi bakora uretse gukingirana ikibaba, uretse no gushaka uburyo batinza ibintu. Niyo mpamvu mpamagarira urubyiruko rutagize icyo rukora, rudafite amaraso ku ntoki, ngo bigobotore abagizi ba nabi bo ku mpande zombi. Hanyuma dukurikire, tujye twumva ziriya videwo za idamange, nzisubiramo nka 2 mu cyumweru, kugira ngo numve parimo. Uriya mudamu ni umuhanga cyane, asobanura agahinda ka nyako k'abanyarwanda bari mu gihugu, noneho akanahamagarira bya nyabyo abantu bose bakunda u Rwanda, cyane cyane abari hanze. Rero niyo mpamvu numvaga urubyiruko, abakiri bato bari bagombye gufata inkoni, bakiyoruganiza. Birasanzwe kuba hari ibintu abantu batakumvikanaho, bakabiharira igihe gito cyane. Nibyo navugaga ko ngewe nakurikiranye politike yo mu Bufaransa. Hari ukuntu abasosiyaliste babaga bahanganye n'abakomunisite, ariko nka Ropeni yabavumbagatanya, bakabona ko Ropeni arisika gutsinda, abasosiyaliste n'abakomunisite bakongera bakishyira hamwe. Ni ibyo ngibyo rero navugaga. Niba tuvuga ko hari amashyaka arimo abicanyi, kuko abanyarwanda barapfuye kandi bishwe n'abanyarwanda. Muri ayo mashyaka rero, niba ikidutandukanya ari icyo ngicyo, kandi hari abandi bafite za organisation zitagiramo abo bicanyi, ariko hari ibindi tubanenga, kubera iki abo bantu bose batakoze amaraso batakwishyira hamwe, hanyuma muri icyo gihe dushaka kurwanya les extremistes nk'abo ngabo ba Ropeni, tukabanza tukarwanya abo ba Ropeni, abo extremistes Hutu et Tutsi bishe,
twamara kubishyira iruhande noneho abo basigaye tugakomeza revolisiyo, tugakomeza imigabo n'imigambi yo kwigobotora ingoyi iboshye abanyarwanda mu gihugu ndetse natwe iza kuduhigira mu mahanga. ngiye icyo nabivugaho opozisiyo yo hanze iracanze cyane, niyo mpamvu ngewe mbona vraiment nkurikije uko mbona ibintu ngewe n'umutima wa nama wanjye ibintu bizahindurwa ahanini cyane n'abantu bari mu gihugu, kuko nibo babangamiwe cyane, nibo bafite urufunguzo, nibo bari mu kibuga, kuko burya tuvuze nk'ikibuga cy'umupira amakipe ari gukina ahantu mu kibuga, FPR irakina n'abaturage bari mu Rwanda. Twebwe rero turi hanze turi nk'abafana, abafana nyine bagira uruhare mu gusakuza, mu kuvuza induru, mu gutumura bya byuka, mu kuvuza ingoma, bityo wenda nk'ikipe iri mu kibuga igata umutwe ikaba yagira, abafana rwose bagira uruhare runini cyane mu guhindura ibintu mu kibuga hagati. Abafana nyine muri iyo bafana nabo batanga umusanzu mu ikipe runaka, bagura imipira wenda yo kwambara, bagura amadarapo, bityo bagatera inkunga. Ngewe numva polisi yo hanze ari cyo kintu twagombye turabafana, ntakagire uvuga ngo wenda ngo hari ikintu twakora wenda gihambaye, kuko ryose umuntu nk'ako turi muri Scandinavie kuvuga ngo ibintu bibera mu gihugu tujya kubimenya deja abantu bashize. Ntabwo nguciye mu ijambo, nibaza ko tutari abafana gusa, ahubwo wenda niba tutafite umupira mu kibuga byibura turi na arbitre, kandi burya kugira ngo ikipe itsinde neza ni uko iba ifite umutoza, siritu umutoza mu gifaransa ni umukoci, entreneri. Voilà, navuga ko tugomba kuba aba entreneri kubera ko tubifitemo uruhare rukomeye cyane, natwe uwo mupira tugomba kuwukinaho byanga bikunze. La balle est aussi à notre camp. Rero uwo mupira mu kuwukinaho entreneri, burya iyo umwentreneri ari mubi, iyo barubitse ari babi, amakipe agomba gutsindwa byanga bikunze. Nibyo rwose, byo nibyo. Ntabwo ikibazo gihari nyine abari mu Rwanda batujugunyira umupira ngo ni mwebwe mugomba kuwukina, byumvikana nyine tugomba kuba ba entreneri na barubitse, noneho natwe tukavuga tuti nimwe muri mu kibuga ni muwukine cyangwa murorere. Ejo numvise ikiganiro cya Karasira na Nyesi, ibintu barakurosha abantu bari hanze harimo ibiri byo, ariko nanone ikibabaje n'igiteye ubwoba ni uburyo babivuga, les observations bafite zari zagombye kugira icyo zibwira ari abo barimo gushima ari nabo bari kugaya. Ubwo abo bari gushima ni ukuvuga ko babatezeho byinshi, nabo bari bagombye kwireba eske ibyo badutezeho koko turabikora, cyangwa ni kwa kundi umuntu yigaragaza ariko atari byo wenda akora. Nta jijoma, ntabwo aricyo cyanzanye hano, ariko ndagira ngo twese, nanjye ndimo, dukoreshe umutimanama wacu, dukoreshe ubwonko bwacu kugira ngo igihugu cyacu tukibohore ingoyi ya FPR. Urakoze cyane rwose, nibyo abantu turi hanze turimo, tugomba kuba abantreneri, tugomba kuba abafana b'ikipe, tugomba kuba abakoci n'abakoci, tugomba kuba abaterankunga, kuko iyo byose abantu turi hanze niko dufite amikoro, kuko abari mu gihugu FPR yabakenesheje, yabagize bati njya kujya abahanya, niko nabyita abahanya, burya n'umuntu udafite uburara umujye gusabiriza ushyingura abana kubera inzara. Ubwo rero niko FPR yabagize. Ubwo rero twebwe dufite urakoze cyane kuvuga kuri icyo kintu cya mikoro, nacyo reka nkivugaho amasegonda makeya. Hari ibintu bibiri nshaka kubwira abanyarwanda abari inaha cyane cyane, bakigaragaza ko bafite amikoro, ariko njyewe nkunda kuvugisha ukuri ko ntacyo dufite gihambaye. Nubwo abanyarwanda ngo badutezeho amadolari, cyangwa wenda abandi barayafite, bafite aho bakura, njye ntazi, bazandangire nanjye ngeyo, ariko nta kintu dutunze gihambaye cyo gutuma twereka abanyarwanda ko bagomba guhora badusaba ko twebwe tugomba kubafasha. Iryo jambo nyabuneka abanyarwanda ryamumfashe,
koko abahimana ihereza amaboko abiri yahaye umutwe, tuvuge ko koko FPR nyine ibakenesha, ituma badakora bizinesi, ituma, ariko si ubwonko bwanyu, nidukomeze dutekereze turebe uburyo twayikuraho. Ndensista cyane ko revolution igomba kuba kandi byihutirwa, bitari ukwiruka gusa ngo tubikore, ariko tugomba kubishyira muri cadre kandi ku buryo bwihutirwa, naho ubundi byo gukomeza kuvuga ngo badusabe tubahereze, sinzi abandi bakora bazandangire rwose. Claudine, nkubwije ukuri, abantu bari hanze ntukajye uvuga abanyaburayi gusa, muri Afurika harimo abantu bafite amafaranga rwose, ndakubwiza ukuri, ari abaha FPR muri Malawi, muri za Mozambique, muri za Zambia, muri za Cameroon, harimo abantu b'abakire bafite amafaranga bishyize hamwe bashobora kugira ibintu bahindura mu gihugu. Nuko nyine sinzi uko bimeze, buriya nizere ko abazatwumva batangiye kwitekerezaho ko turi abaterankunga b'ikipe yacu iri mu gihugu. Ubwo rero mvuze ku ntabwo nabirangije ibya position igituma yo hanze yaniranye. Abantu bari hanze twageze hanze ku buryo butandukanye, hari impamvu nyinshi cyane zirenze nka 20-30 abantu bita position n'abashinga amashyaka basohotse mu gihugu. Hari abasohotse indege ikimara kugwa bahita burira indege. Uwo muntu rero yahuye n'uwagenze ishyamba kugira ngo hahuze, hari igihe bigorana. Hari abahunze, natwe twagiye duhunga, hari abagiye bahunga n'amafeki, akoze fake, yiriye akimara akagurisha ibyo byose byo muri Afurika. Uwo muntu rero kumubwira ngo ngasubire muri Afurika, hari igihe bishobora gutinza ibintu. Hari abahunze FPR, hari abahunze kubera ko nka bariya Nyamwasa, Kayumba, bahunze Kagame kubera ko bananiwe kugabana ibiryo, atari kuvuga ko banga FPR. Imigambi yayo barayikunda, byo kwica abanyarwanda barabikunda, ariko bashwanye na Kagame. Hari abahunze inzara, ntitukabihakane, hari abantu bageze hanze bakureye bene wabo babahungisha inzara cyangwa babahungisha ibiki. Abantu rero kugira ngo uzabahurize hamwe, urabona amashyaka ukuntu yagiye asenyuka, nicyo cyagiye kibiteranye, niko mbibona. Ntabwo dushobora guhuriza hamwe, ntabwo dushobora kwishyira hamwe kubera ko impamvu ni nyinshi cyane. Urabona nk'uyu muntu hari utangira akantu, abandi bagahita bagira amashyari, babona yagize popularite, babona ibitekerezo bye abaturage babikunze, bagahita bamurwanya, bakamusenya, bakamwoherereza. Noneho hari na FPR rero nayo yinjiye mu bantu demaye, kandi iyo ifite imbaraga, ifite n'amafaranga yo guhonga abakozi bayo. Iyo nayo ikita position, urabona ni ibintu bigaragara cyane. Barugema Kayumba bigaragara ko bari baraje gusenya opposition, bita amashyaka. Urabona ba Mukankusi ni abantu bita position, ariko muri rusange arabaje gusenya. Ubwo rero kugira ngo tuzahurize hamwe, reka tuzabikora mu kiganiro cy'ubutaha. Oya Sylvia, ntabwo ari ngombwa ko duhuriza hamwe, nibyo navugaga. Ntabwo ari ngombwa ko twese tuba muri emerenide nk'uko byagendaga. Ntabwo ari ngombwa ko FPR ubu nyine ngo abantu bose, abanyarwanda bose bagomba kujya muri FPR. Nibyo ikiganiro mu kanya bakarasira bakoze. Oya justement nibyo ngibyo bigomba kurinduka. Nibyo ngibyo rero, n'abantu bose ntabwo bagomba kujya muri RNC, n'abantu bose ntabwo bagomba kujya muri FDU. Nta nubwo ari ngombwa biriya ku bwanjye, biriya bavuga ngo P5, nibaza ko atari na ngombwa. Nibyo navugaga ko nko mu Bufaransa hari extreme gauche na extreme droite, ariko hari igihe bigera wikompara ibyo mu Bufaransa, kuko mu Bufaransa ni igihugu, bari mu gihugu imbere bose, opposition iri mu gihugu imbere. Twebwe rero turi hanze, ntabwo turi mu gihugu, nta gihugu dufite, nta buyobozi dufite. Kwishyira hamwe rero kuvuga ngo tujye hamwe, ngo abantu ngo afe we ntitushobora kujya hamwe. Ariko amashyaka deja opposition yo hanze na opposition muri opposition, harimo opposition nyinshi cyane zirwanyana. Ubwo rero niyo mpamvu ngiye kuvuga nti wenda icyo navuga, wenda ngare ku musozo dusoza cyangwa tuvuge ku yindi ngingo. Icyo navuga ni uko abafite abantu abashoboye bakore akazi kabo, n'abandi bakora akazi kabo. Niba habaye guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro, nikore itareba ku ruhande, yiyoruganize, itagiye guhangana. Noneho rero kuko opposition ntabwo Kayumba azatuma guverinoma ye ishoboka. Kubera iki? Nabishobora azayisenya. Kubera iki? Irashaka gukuraho FPR niyo Kayumba akunda, niyo akoreramo. Impamvu rero mvuga nti abashoboye buri wese akora akazi uko bikwiye, akora akazi ke n'imbaraga ze zose.
arebe icyo uburyo bwakora kuri FPR, ntagire ureba undi, ntagire wishinga abamusenya, buri wese akore ku buryo batamusenya. Ubundi iyo umuntu agusenye ni uko yakurushije imbaraga. FPR ANC nisenya guverinoma, ubwo guverinoma nayo isanga idakomeye. Ni nuko mbyumva. Nibyo rwose, dushaka ibikorwa biharanira abanyarwanda, biharanira abaturage, nta kiriya kintu cyo kuvuga ngo abantu bongere bibuka ababo, batangire bibuka ababo. N'icyo ngicyo urabona ko ari igikorwa abanyarwanda bose bashyigikiye bahuriramo, waba uri mu ishyaka iryo ari ryo ryose, waba uri muri organization iyo ari yo yose, aho mwakwiyorganiza mukibuka ni ikintu cyiza cyane. Icyo ngicyo ni igifasha abantu byibura kuvuga histoire yabo, iyo histoire yabo ikanagaragaza noneho babagome n'abicanyi bari muri izo za opposition. Nkibaza ko byafasha gutekereza abo bantu bakorana n'uwo muntu, abantu barenze 2,000 bamaze kuvuga ko yabiciye, yabasahuye. Ukorana nawe muri opposition wenda yazambwira ko mbere yari atarabyumva, ariko si uyu munsi amaze kubyumva, ntibamubaze bicaranye bamubwire ngo biriya bintu, hanyuma bakomeze bamushyire kuri place d'honneur, hanyuma bakomeze naho ngaho. Ngewe navugaga ko byibura byari byagombye gufasha abantu gutekereza, ntibazavuge ngo ntabwo twari tubizi, ntabwo twabimenye, aho kurwanya uwavuze histoire ye avuga uko uwo muntu yamuhemukiye. Naho ngaho nagiraga opposition bigoreye. Tuvuge uwo muntu ukurikira Nyamwasa, tumuvuga kuko ngewe niwe bamukurikira, simba ntabwo ari we wenyine, n'urugero uwo muntu ukurikira Nyamwasa umenye ko ashobora kuba ari muri ya groupe yahunze inzara, urumva, abimuhembera. Ubwo rero biragoye afete, biragoye. Niyo mpamvu uvuga ni umuntu buri wese wakora ku giti cyawe, mwakwishyira muri 2, mwakwishyira muri 4, mukore maximum ibishoboka byose ku giti cyanyu, ibintu bishobora gukuraho FPR. Kuko niba yajya kuvuga ngo opposition, abantu bo mu gihugu baravuga ngo opposition ngo bishyira hamwe, ntabwo bishoboka rwose. Abantu bo mu gihugu reka no kubaca intege, ariko ntabwo ari ibintu bishoboka, kubera ko abantu bari hanze, deja FPR iri mu gihugu, iri hanze utuye mu gihugu, irusha n'imbaraga n'amafaranga iba yasohoye. Ubwo se niya mentalite twavugaga ko abantu bose bababwiraga ngo bibumbire muri MRND, uyu munsi bari kubabwira ngo bibumbire muri FPR. Noneho bashaka ko n'abantu bari hanze bose bashyira hamwe bakibumbira mu kintu kimwe. Oya, iyo mentalite justement tugomba kuyirenga, tukumva ko atari gutyo ibintu bikorwa. Noneho wavugaga mu kanya uti hari abantu baje bahunze inzara bakaba bakorana na Kayumba, ariko nibaza ko bari bagombye no kuba sensible ya histoire y'abandi, bakabatega amatwi, bakagira iyo sensibilité y'uwo muntu ibyo yabakoreye. Rero mu gusoza, nibazaga ko iki kiganiro dukoze no kugira ngo tubwire abantu bari hanze barusheho gutekereza kuri uko ibintu byakorwa. Ntabwo ari ukubabwira, twebwe ntabwo dushinzwe kubabwira umurongo bagenderaho, ahubwo ni uko nta zumu dufite twese ngo tubiganireho. Wenda nibumva ikiganiro cyacu bizabafashe kongera gutekerezaho uburyo ibintu byakorwa, nibajye polisi mu bikorwa ke mu kujya kujora gusa, no kujora bikorwe ariko pa kujora gusa ibyo abandi bari gukora. Ntabwo ari cyo kiraje inshinga abantu bari mu Rwanda. nibyo rwose. Reka ikiganiro tugihagarikira ahangaha, tuzagisubiraho ubutaha, tuzagisubukura. Reka nguhe umunota umwe, kuko abagore tuba dufite inshingano nyinshi cyane, abana benda kuva ku mashuri. Noneho rero uvuge ugire icyo ubwira mu minota 2 igitsina gore kiri muri opposition, yaba ari mu gihugu yaba ari no hanze. Urakoze. Abadamu, abari n'abategarugori, nabonye hari abenshi batangiye guhaguruka, hari n'abahagurutse mbere. Rwose ndabashimira, ntibari bacika intege, ntibari bananirwa. Ni ikintu gikomeye cyane. Noneho babyeyi, ndabinginze, nimugabanye kujya mu masengesho gusa. Gusenga ni byiza, nimugabanye za filime, nimuzigabanye, nabyo ni byiza. Kwidetanta ni byiza, ariko mwibuke ko
inaha wa mugani sinzi niba abandi barahunze inzara nabyo nta kibazo, ariko bibuke ko mu Rwanda hariho abantu barara baburirwa irengero, hariho abantu buzuye amapirizo ntacyo bazira, hariho abategetsi badakunda abanyarwanda ahubwo bifitiye bizinesi yabo mu kwica abanyarwanda. Murakoze. Murakoze cyane. Reka dusezere kuba bari badukurikiye, ariko tuzanagaruka vuba. Ni agahoraho rwose. Turagira ngo nshishikarize n'abandi bose bifuza kujya baza tugakora ibiganiro nk'ibi ngibi, tuvuga ku mateka yacu, tuvuga ku buryo cyane cyane uburyo umuti, kuko tumaze igihe kinini mu magambo tuvuga ibibazo, tuvuga ibisobanuro, ariko nta muti dutanga. Hakenewe umuti, noneho hakenewe ikigomba gukorwa kugira ngo tugende imbere, kuko iyo ukoze umushinga urawuteganya, ugakora plan, ukagira gutya, ariko hari igihe kigera ukavuga uti ukabishyira mu bikorwa. Ubwo niho tugeze. Ndumva twatangira noneho gushyira amagambo mu bikorwa. Reka mbasezereho ngushimira cyane ko wigomwe ukaza tukabiganiraho. Imana ikomeze guha umugisha kandi kurinde n'abandi bose n'abawe bose. Ubwo murakoze cyane, ugira umunsi mwiza. Murakoze. Umuti twawubabwiye ni revolisiyo, ahubwo tuzagenda tuvuga buri munsi uko iyo revolisiyo tugomba gutangira kuyitegura. Nyabuneka idamange ntazabe yarazize ubusa. Murakoze. Murakoze cyane.